nanjye ngushimira nshuti mwene data wowe tubana umunsi ku wundi, ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba turi kumwe. Ndabizi ko muri ubu bwato turi kumwe niwakwemera ko dukomezanya turaza kugirana amahoro, ariko birashoboka ko usigaye mu nzira ushobora kurohama. Ndabizi neza rero ko tugiye gutangirana urugendo kandi turaza kugiranaho twese, kuko mbizi neza ko ari byinshi cyane bikubiye muri iki kiganiro uraza kungukiramo. Uyu munsi tuguteguriye amakosa agera kuri 11 ushobora gukora akabasha kuba yakurimburira kariyeri yawe y'ubuzima, cyangwa se akaba yabasha kwica byinshi mu buzima bwawe. Harimo amakosa menshi bishoboka ko wajya gukora utaruzi, ariko akaba yashobora kwica ubuzima bwawe, akaba yashobora kwica ejo hazaza hawe. Tugiye guhera ku rutonde rwa 11 cyese turahera kuri 11 tumanuka ku makosa aza ku mwanya wa mbere ushobora gukora akaba yakwicira kariyeri yawe y'ubuzima. Ikosa rya 11 udakwiye gukora mu buzima kuko rishobora kuba ryakwica kariyeri yawe y'ubuzima. Baho muri wowe utitaye ku bandi, kandi agenda nk'uko ugenda utitaye ko hari abagenda neza. Iri kosa cyangwa se iki kintu ni ikintu gikomeye cyane. Hari abantu bakunda gukora ikosa ryo kuba bashaka kubaho mu buzima bw'abandi, cyangwa se bakumva bagendera mu nzira y'abandi. Iri ni ikosa rikomeye cyane udakwiye gukora. Ukwiye kubaho wowe ubwawe, ukagenda nkawe ubwawe, kandi ukishimira uko ugenda utitaye ku bagenda neza, cyangwa se ku bashobora kuba bafite igihagararo kiruta icyawe. Iri ni ikosa dusanze ku mwanya wa 11 udakwiye gukora mu buzima bwawe. Ikosa dusanga ku mwanya wa 10 naryo ni ikosa udakwiye gukora mu gihe uri muri ubu buzima, cyangwa se mu gihe ushaka kugera kure mu rugendo rw'ubuzima bwawe, mu gihe ushaka kurenga kure. Birasaba ko wirinda aya makosa turimo turagenda tukubwira. Ikosa dusanga ku mwanya wa 10, ntugakore ikosa ryo kuryama cyane mu gihe utarasoza icyo ushaka kugeraho. Iri naryo ni ikosa udakwiriye gukora mu buzima. Ni ikosa dusanze ku mwanya wa 10, aho ritugaragariza ko tudakwiye gukora ikosa ryo gukunda kuryama mu gihe tugifite inzozi tutarabasha gushyira mu bikorwa, cyangwa se mu gihe hari aho twifuza kugera nyamara tutaragera. Aya ni amakosa udashobora gukora mu buzima. Nibisanga aya makosa uhura nayo, birasaba kugerageza kuyahindura kugira ngo ubashe kugera ku nzozi zawe, cyangwa se kugira ngo ubashe kugera aho wifuza kugera. Ntabwo wabasha kugera ku nzozi zawe ukibasha kubaho muri ubu buzima butari ubwa nyabwo. Birasaba kuhindura ukabaho mu buzima bwa nyabwo. Ikosa rya 9 udakwiriye gukora muri ubu buzima, kuko rishobora kwica ubuzima bwawe bw'ahazaza, cyangwa se rishobora kurimbura kariyeri yawe y'ubuzima. Ikosa dusanga ku mwanya wa 9, ntugakore ikosa ryo kwishimira igihembo cy'abandi. Iri kosa cyangwa se iki kintu wakumva gisa nk'igisobanutse ariko kikaba kidasobanutse. Bivuze ngo mu gihe uri kurushanwa nawe uri mu rugendo, ni byiza ko wakwishimira ibyo abandi bagezeho, ariko cyane cyane mu gihe nawe uzi ko ari intego ufite, ugerageza kugira ngo nawe uze mu b'imbere, kugira ngo nawe ubashe kwishimira ibyawe, kuko ushobora kuzisanga ukomeza kwishimira intsinzi z'abandi, ariko nyamara wowe ukazasaza utageze ku ntsinzi yawe, kubera ko intsinzi z'abandi wishimiye wumvishe ko byarangiye, wumvishe ko wageze ku musozo. Niba ushaka gutsinda nawe mu buzima, jya ugerageza kwishimira ibyo ugezeho n'ibyo abandi ubyishimire, ariko cyane cyane ushyire ibi byawe imbere, cyangwa se ubanze ibyawe imbere, kugira ngo n'ibyo abandi bize bikurikiyeho. Ntabwo wabasha kwishimira intsinzi y'undi muntu mu gihe utarabasha gutsinda mu buzima nawe ngo wumve ukuntu intsinzi iryoha, cyangwa se kugira ngo nawe wumve ko intsinzi ari nziza. Ntabwo wamenya ko ikintu ari cyiza mu gihe kitarakubaho nshuti. Ikindi kintu dusanga ku mwanya wa 8, cyangwa se irindi kosa udakwiriye gukora mu buzima, ni ikosa naryo dusanga ku mwanya wa 8. Ntugakore ikosa ryo kujya mu rukundo mbere yo kugera ku nzozi zawe. Iri kosa ni ikosa rikomeye cyane. Ndabizi ko abantu benshi cyane bisanga bariguyemo, ariko nshuti mwene data unteze amatwi, nimba ushaka kugera ku nzozi zawe, ni byiza ko ubanza ukagera ku nzozi zawe mbere yo kujya mu rukundo, kuko akenshi usanga urukundo n'inzozi hari igihe usanga bidahura,
yego birashoboka ko ushobora kujya mu rukundo bikaba bizaguhira ukazagera no ku nzozi zawe, ariko niba ushaka gusukura neza ukagera ku nzozi zawe birasaba kubanza ugahitamo inzira imwe, ibindi bikazaza nyuma nibwo ushaka kuzagera ku nzozi z'ubuzima bwawe. Twibutse ko turimo turagerageza kuganira tukubwira amwe mu makosa udakwiye gukora mu buzima mu gihe hari icyo ushaka kugeraho, mu gihe ushaka kuguruka ukagera mu bicu, mu gihe ushaka kuguruka ukarenga kure aho ibitekerezo by'abantu bitatekerezaga ko wagera. Irindi kosa naryo udakwiye gukora mu buzima bwawe ni ikosa dusanga ku mwanya turarisanga ku mwanya wa 7. naryo ni ikosa ritubwira ngo ntugakore ikosa ryo kubaho mu nzozi udashaka gushyira mu bikorwa. Usanga abantu benshi cyane nanone bafite inzozi cyangwa se bafite aho bifuza kugera ariko bakaba badashaka kuhashyira mu bikorwa. Usanga bamwe batinya ko bashaka kubikora bikanga, cyangwa se bashobora kugenda mu rugendo ntibazagereho, ariko iri naryo ni ikosa rikomeye. Nimba ufite inzozi ugerageza ukore igishoboka icyo ari cyo cyose kugira ngo uzishyire mu bikorwa. Jya ugerageza kugira ngo izo nzozi ufite zitazakomeza kuba inzozi ahubwo zizagereho zibe ibikorwa. Rero ntugakore ikosa ryo gukomeza kubaho mu nzozi aho kugira ngo uzishyire mu bikorwa. Ikindi kintu cyangwa se irindi kosa udakwiye gukora naryo ni ikosa dusanga ku mwanya wa 6. Nacyo ni ikintu gikomeye cyane ariko udakwiriye gukora mu buzima kuko bishobora kurimbura ejo hazaza hawe. Baratubwira ngo ntugakore ikosa ryo kwishimira ibyo utari wageraho. Usanga abantu benshi cyane bakunda kwishimira ibyo batarageraho, ariko nshuti mwene data unteze amatwi, we twatangiranye urugendo, ntugakunde gukora ikosa ryo kwishimira intambwe utaratera, ahubwo jya ugerageza kwishimira intambwe umaze gutera. Izindi zose zikiri mu bitekerezo ntugakore ikosa ryo kubyishimira kuko ntabwo ubizi neza ko ushobora kuzazisoza amahoro. Ni byiza ko wishimira ibyo wagezeho. Irindi kosa dusanga ku mwanya wa 5 udakwiriye kwishimira cyangwa se irindi kosa udakwiriye gukora mu buzima, ntugakore ikosa ryo guha abandi ibyishimo ariko we bikagusigira umubabaro. Mbese ntugakore ikosa ryo kubavangu nkore nshimwe cyangwa se nkore ikintu kugira ngo runaka yishime ariko we nyamara ugasigara ubabaye. Ugerageza kuba washimisha abandi ariko bashimishe mu rwego nawe ushobora kuba wishimyeho, kuko iryo kosa ni ikosa rikomeye rishobora kuba ryadindiza ibyo ushaka kugeraho, kuko bishobora kugusiga mu gahinda n'umubabaro, bigatuma udasimbuka ngo ugere kure, bigatuma udakomeza gutumbira intego y'ubuzima bwawe. Rero ntugakore ikosa ryo kugira ngo nkore ibintu kugira ngo abantu bishime cyangwa se nshimwe, ahubwo jya ugerageza gukora ibiri mu mutima wawe kandi bishobora gutuma runaka yishima nawe ukishima. Irindi kosa udakwiriye gukora mu buzima ni ikosa dusanga ku mwanya wa 4. Ntugakore ikosa ryo kugendana mu rugendo n'abadasobanukiwe urugendo urimo. Mbese mu magambo make, ntugakore ikosa ryo kugendana n'abantu badasobanukiwe inzira ujyamo. Mbese niba urimo urajya mu nzira yo gutera imbere, ntabwo ari byiza ko wagendana n'abantu baguca intege cyangwa se abantu batazi neza inzira urimo urajyamo. Biba bisaba ko nimba ushaka kuguruka ukagera mu bicu, bisaba ko ugerageza kugendana n'abashaka kuguruka cyangwa se ukagendana na ba bandi bageze kure. Rero ntugakore ikosa ryo kugendana n'abantu badasobanukiwe neza aho urimo urava n'aho ushaka kwerekeza cyangwa se n'aho ushaka kugera mu buzima. Ikosa rindi udakwiye gukora mu buzima ni ikosa dusanga ku mwanya wa 3 mu makosa twaguteguriye udakwiye gukora mu buzima. Ndagira ngo nkwibutse neza ko aya ni amakosa twasanze ku myanya ya mbere udakwiriye gukora muri ubu buzima. Iri kosa naryo ni ikosa rivuga ngo uzemere kubaho mu buzima bw'abandi, cyangwa se uzemere kubabara aho kugira ngo ubeho mu buzima bw'abandi. Ni ikosa rikomeye cyane, aho batubwira ngo uzemere kubabara aho kubaho mu buzima bw'abandi. Inshuti mwene data,
aho kugira ngo ugende mu buzima abandi bateguye. Ni byiza ko wababara urimo uragerageza gushaka ubuzima bwawe, kuko kenshi ntabwo wamenya akababaro mu gihe utigeze uca mu mubabaro, nta nubwo wamenya umunezero mu gihe utigeze uca mu mubabaro. Ni byiza ko nimba ushaka kuba wabaho ubuzima bwawe, ugerageza kurema ubuzima bwawe, ugerageza kurema kubaho wowe ubwawe, aho kugira ngo ukomeze kubaho mu buzima bw'abandi. Irindi kosa udakwiye gukora mu buzima ni ikosa dusanga ku mwanya wa kabiri. Ntugakore ikosa ryo kugurana inzozi zawe igaburo ry'igihe gito. Mbese ntugakore ikosa ryo kuba wahitamo kugurana inzozi zawe cyangwa se intego zawe akantu gato cyangwa se utuntu duto ushobora gushukishwa muri ubu buzima. Nimba ufite intego, ni byiza ko ukomeza ukazaranira, aho kugira ngo ube wafata ikintu cyangwa se igaburo kugira ngo utakaze intego z'ubuzima bwawe, cyangwa se kugira ngo utakaze aho washakaga kugera. Nimba hari aho utumbiriye, ni byiza ko ukomeza kwatumbira kugira ngo uzahagere, kugira ngo uzagere kure, nuko uzatinyuka kandi ugakomeza kuzamuka aho gukomeza kugendera mu buzima bw'abandi. Gerageza gutekereza kubaho ubuzima bwawe. Mu makosa twagutegure 10 ikosa dusanga ku mwanya wa mbere udakwiriye gukora mu buzima. Ndagira ngo nkubutse ko ngiye twakubanye cyangwa se ngiye gutegura ikiganiro. Amazina yanjye ni Evangeliste Mujyama Dieudonné, aho tubana kuri YouTube channel Uwarokowe TV na Yehova Yire TV. Aho hose ubasha kuhasanga bino biganiro n'ibindi biganiro bitandukanye twagiye tugutegurira. Nshuti mwene data rero, ikosa udakwiriye gukora mu buzima, ikosa dusanga ku mwanya wa mbere. Ikosa udakwiriye gukora mu buzima, ntugakore ikosa ryo gusiga inzozi zawe inyuma. Mbese ntugakore ikosa ryo kuba wakwisiga inyuma cyangwa se ugasiga wowe ubwawe inyuma kubw'indi mpamvu runaka. Nshuti mwene data twabanye muri iki kiganiro, ntugakore ikosa ryo kuba wakwemera gutakaza wowe ubwawe ngo ni ukugira ngo runaka cyangwa se ibindi bintu byose bishobore kuba bizagenda neza ku bw'abandi, ahubwo ubuzima bwawe ni we bushingiyeho, nta wundi bushingiyeho. Nimba ushaka kugera kure, birasaba ko utekereza imitekerereze yagutse kurusha uko watekererezwa. Iyo umuntu witekereje abasha kugera kure. Nshuti mwene data rero, turagushimiye kandi Imana ikomeze kubana nawe, kandi Imana ikomeze kugutiza uburame. Nimwatwemerera muzabyandike muri komenti, ubutaha tuzabategurira ikiganiro cy'uko umuntu ashobora kuba yatsinda ibyo byose, cyangwa se uko umuntu ashobora kuba yatsinda mu buzima. Imana iguhe umugisha. Wari kumwe na mwene so Evangeliste Mujyama Dieudonné. Shalom, shalom, shalom.